nshuti bavandimwe muraho ni amahoro. Tayedi filimi yabateguriye utuntu tw'ubwenge kandi numara kutwumva urahita wumva ko ibyo nababwiye byose ari ukuri. Muri kumwe nanjye DJ Sakwekwe Pro muri Rotation Studio. Reka dutangire. Nshuti zanjye, ubwiza bw'isura ntibisobanuye kuzagira urugo rwiza. Kurwara ntabwo bivuze ko ugiye gupfa. Kugira ubukire ntibisobanura kugira umunezero. Kubaka inzu nziza ntibivuze kuzabaho ubuzima buhenze. Kuryama ku buriri buhenze ntibitanga ibitotsi. Gutwara imodoka nshya ntibivuze kuzagera aho ujya. Icyo wakora cyose kitemejwe n'ijuru ni ubusa. Uwubaka ibitarimo Imana aba yubakira ubusa. Iyaba Uwiteka atari ureberera umudugudu, abarinzi ba nijoro babera amaso ubusa. Ku kiremwa muntu byose ntabwo bishoboka, ariko ku Mana byose birashoboka. Mushyire Imana mu byo mukora byose, muyishyire imbere. Imana nayo izabateza imbere mu byo mukora byose. Amen. Oh man, thank you today. Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. You never disappoint, oh my God. Oh man, thank you today. Every time I wake up in the morning, another day, another blessing. When I lose my job, I never worry, because I know your plans are better. When the landlord come and knock on my door, and I know today I got no money, and I cannot afford food for my kids. I know tomorrow will be better. I thank you, God. Oh, thank you, my God. Thank you today, and I thank you tomorrow. For your love, I thank you, my God. Oh man, I thank you today. Inkuru ngiye kubabwira muyitege amatwi kandi muyikurikire mwese, kuko ni inkuru y'ingenzi. Hari byinshi uri bwigiremo kandi by'umumaro. Nimukurikire. Reka dutangire. Habayeho umukobwa wiyangaga cyane kuko yabanaga n'ubumuga bwo kutabona. Yangaga buri muntu wese uretse umuhungu w'inshuti ye yamubaga hafi. Yabwiye umuhungu w'inshuti ye ko bazashyingiranwa nawe ari uko yahumutse akareba isi. Umunsi umwe umuntu umwe yahaye uyu mukobwa amaso ye yombi, maze mu gukuraho ibipfuko wa mukobwa atangazwa no kureba buri muntu wese, harimo na wa muhungu w'inshuti ye. Wa muhungu yaje kubaza uyu mukobwa niba yakwemera bagashyingiranwa nk'uko yabimusezeranyije. Ubwo noneho ari kureba. Umukobwa yitegereje iyo nshuti ye y'umuhungu, abona nayo ibana n'ubumuga bwo kutabona. Wa mukobwa areba uburyo ki ibinogori by'amaso y'umuhungu byasaga biteye ubwoba. Umukobwa maze yibaza ukuntu azabana iminsi asigaje ku isi n'umugabo utareba. Bimutera kwanga gushyingiranwa na wa muhungu. Umuhungu yagiye ababaye cyane, asiga umukobwa. Hashize iminsi itari mike, wa muhungu yandikira umukobwa urwandiko rugira ruti: urinde ayo maso neza nshuti, kuko mbere y'uko aba yawe yari ayanjye. Uko niko intekerezo za muntu zikora iyo habayeho guhindurirwa amateka. Bake gusa nibo bibuka uko ubuzima bwari bubamereye mbere, n'abababaye hafi mu gihe cy'uburibwe baterwa n'imibereho. Ubuzima ni impano.
mbere y'uko uvuga ijambo ribi jya wibuka ko hariho abatabasha kuvuga atari uko babyanze, ahubwo ari uko bitabashobokera. mbere y'uko witotombera ububihe bw'ibiryo byawe jya wibuka ko hari ababuze ibyo kurya. mbere y'uko witotombera umugabo cyangwa umugore wawe jya wibuka ko hari abakobowe amavi no gusenga basaba Imana umugabo cyangwa umugore. uyu munsi nujya kwinubira ubuzima ubayeho wibuke ko hari abapfuye bakenyutse. mbere y'uko witotombera abana bawe uzirikane ko hari ingumba zibifuza zababuze. mbere y'uko winubira inzu yawe idatunganyije neza utekereze ko hari abarara ku mihanda. mbere y'uko urambirwa urugendo ugenda mu modoka jya wibuka ko hari abarugenda n'amaguru. mbere yo kwitotombera akazi ukora jya uzirikana yuko hari abadashoboye kugakora kandi bakifuje ntibakabone. mbere yo gutunga mugenzi wawe urutoki jya umenya ko 3 zisigaye zikureba kandi uca imanza zitabera ari umuremyi gusa. ibitekerezo bikwihebesha nibiza jya umwenyura ushimira Imana igutije ubuzima kandi iguhora hafi mu buzima bwawe bwa buri munsi. ese aka gakuru ni iki kakwigishije? twabamenyeshaga ko hari icyifuzo cyangwa igitekerezo ushaka kutugezaho watwandikira kuri 0722174859 cyangwa 0787193821 cyangwa kuri 0722244436. yari DJ Sakwekwe Pro, umwanditsi, umukinnyi w'amafilimi n'udukuru dushekeje guturuka mu irembo rya Gihanga. murakoze.